Isi n'abantu mbega twebwe ibi biratangaje umubumbe w'isi umaze imyaka isaga miliyari denye n'igice ubayeho inyoko muntu tumaze hafi imyaka 140 habe na kimwe cyakangahe kukwigereranya no kuburambe bw'iyisi biratangaje ukuntu twebwe nk'abantu twahisemo kwikuza maze tukiyita homo sapiens bivuga wise man umuntu w'umunyabwenge mbese koko umuntu ni umunyabwenge question mark Maybe yes umuntu ni smart cyane kandi vraiment ni byiza kuba smart ariko birababaje kuba umunyabwenge ariko kabura ubwenge mu kugirira umumaro bwawe Okay nibyo kuko kubwa ubwenge turakora amabomba atomike turubaka imashini kabo hari wengo zidusimbure mu mirimo ariko twiremera ubushomeri abahanga barazenguruka isanzure bashaka ubuturo bushya nyamara byose birakorwa hari nako twangiza aho dutuye maginga ya Question mark again ubwo nibwo bwenge twiratana ubuhanga burya buratandukanye kurusha uko tubyumva mu gihe ubwenge buvuga ndetse bukanasakuza cyane ubuhanga buba buteza amatwi bwumva buri jambo usabe nebwo kubwo ubushake bwabo bapfuka amatwi ngo batumve igisobanuro cya buri jambo Niba koko turimo abahanga muri twakabamo abanyabwenge ntago twagakwiye gutungurwa no kubona inkangu n'imiraba isuri n'ihumana by'ikirere ubushyuhe bukabije butwibasira amanywa n'ijoro amapfa n'indwara z'ibyorezo Ubundimo kuvuga ya magambo ikirere kirimo kuzura ibyuka bihumanya mu mashyamba yo mwisi ibiti birimo guhatwa amashoka inyamaswa z'amoko atandukanye ubuvuga zigeramiwe n'amacumu imitego n'imyambi kubitugu byazo Ubushakashatsi bwo buvuga ko itotezwa n'icwa ry'inyamaswa ubyazamuse ku kigero cy'inshuro 1000 kurusha uko byahoze Hagati y'imyaka 10 n'imyaka 100 iri imbere zimwe mu nyamaswa tubona mu mashyamba zizaba zigaragara mu bitabo no mu mafilime gusa Hirya no hino ku isi intare zirimo kuzimira ibihugu birazicira ngo zitazimira inzovu zirahigwa bukware inkware nazo ntizagakwiye kwicwa n'ubwo uyu mugari w'ikinyarwanda ubigira nka hari ibintu bisanzwe guhigwa bukware damn twahawe byinshi tubifata nk'ibintu bisanzwe twihaye ubudahangarwa ibintu bituma tubangamira ibindi biremwa mbese ubundi ibyo bintu biratangaje kuki twibagirwa ko turi mu buzima busa n'ibitangaza reba ukuntu turi munsi y'izuba ariko ntago tujya dushya Twagize umugisha ukomeye wo kubona isoko y'umwuka duhumeka ku buntu ibiti bidufasha kubona ubuvuzi ariko ntidusiba kubicyaha amanywa n'ijoro I'm very sad with the environment hari indirimbo nziza nigeze kumva baririmba bati twese turi umuryango dufitanye isano kuva ku bimera nk'indabo zo mu mirima kugeza ku binyabuzima nk'amafi yo mu nyanja Niba ariko biri koko nibyo twagakwiye guhora twibuka kuko ikibazo gikomeye si ubushyuhe bukabije bwugarije isi Ikibazo gihari gikomeye ntagari yangirika ry'ibidukikije oya sinyamaswa ndetse nta nubwo ari ubuhinzi ikibazo gikomeye ni twebwe homo sapiens umuntu w'isi umunyabwenge kabo hariwe n'uburenganzira bwacu guhumeka umwuka mwiza apana gun powders n'uburenganzira kunywa amazi meza nyamara nitwe tuyahindanya Umunsi twahuje umugambi mu ngiro umunsi twaretse kugaburira abana bacu umwanda wo mu bitekerezo umunsi twahaye agaciro isanzwe n'ibirimo byose uwo munsi tuzaba dufashe neza ubuzima bwacu tuzaba turetse ubugugu bwo kwikunda hari nako twirinda guhemukira generation z'ahazaza think again